umurongozi kuri Yesu. Umurongozi kuri Yesu ni gukorera abantu. Umurongozi kuri Yesu ni gukorera abantu. Ibyo birumvikana. Naramaze mu mpamvu zo kukumenya ariko zondera kukumenyera. Haleluya. Uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana imbere y'ibyitwa Imana, uri Imana imbere y'ibyitwa Imana, uri Imana, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri Imana y'ishizatariza, uri Imana yerekana ku bwoko bwawe, uri Imana waturiza uyu mwaka wose, utanguye umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane, turacahagaze bazima kuko wabivuze
kwizerwa. Turakwinginze Kristo Mesiya, ijambo ryawe duhaye ubushobozi n'inkota. Turakwinginze ubwoko bwawe bwose buri aha, nyemerera isumba byose murengetse ubwiwe rigenderera kuri muntu wese. Mu izina rya Yesu Kristo turashaka ijambo rihebu, turashaka ijambo ryahebura imitima yaha. Zoteperere ezokaisisa zikororere pepepere elaikota. Mu izina rya Yesu Kristo turakwinginze mpenuye akaza aha, mpenuye afata ikibanza aha. Mu izina rya Yesu Kristo twasenga Yesu asumubani. Mu izina rya Yesu Kristo twirukanye Satani n'abadayimoni. Mu izina rya Yesu Kristo reka umurimo w'Umwuka Wera, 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 reka iteraniro. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Akayaga k'Umwuka Wera reka kagataha. Mu izina rya Yesu Kristo dusanzwe tumuzi, ariko turasimbye mu misozi sanda bimenyerewe. Mu izina rya Yesu Kristo yemerera umwami ikigaragaza, yemerera ubushobozi bwawe buganze kuri we. Mu izina rya Yesu Kristo twese dukoma amashyi, twese dukoma amashyi, twese dukoma amashyi. Mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana imbere y'ibyitwa Imana, uri Imana imbere y'ibyitwa Imana, uri Imana, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri Imana nyinshi zatariziya, uri Imana yerekana ku bwoko bwawe, uri Imana waturize uyu mwaka wose, dutanguye umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane. Turacahagaze, turacari bazima kuko wabivuze Mana. Icyubahiro kikugaruke Mana. Turagushimiye imbabazi zawe, turagushimiye umugambi udasanzwe Mana, iki gikorwa kidasanzwe washyize mu mutima Mana muri iyi minisiteri tumenye Imana. Turagushimiye ko bakoresheje mu gihe nk'iki kugira ngo bahindure ubwoko bwawe Mana. Turagushimiye uburyo wabereye ukabaha viziyo, ukabiyereka Mana. Turagushimiye Mana, turagushimiye, tubasabira umugisha. Ubandanya kubagira neza, wakuze iyi minisiteri Mana, uko tugiye kuvuga ijambo Mana, ubarure bwa bwiza bwawe n'imbabazi zawe nk'uko twamaze gusenga. Ndagushimiye kuri kuragendagenda kandi ukora ku muntu wese, abo wateguye kubaruhuka, abo wateguye gukiza, abo wateguye guhoza amarira, abo wateguye gukira inzira, abo wateguye kwambika ukora agasuzuguro, abo wateguye kugira neza, abo wateguye gutabara, abo wateguye kwambika izina, abo wateguye kubara Mana wishize izina Mana, abo wateguye kugira neza. Turagushimiye Mana, naciye bugufi imbere y'inyota zawe kugira ngo ugende wikorere. Ciye bugufi nawe ushyirwe hejuru Yesu, kuko ari wowe turambiwe. Izina ryawe nishimwe kandi rishyirwe hejuru, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Abana b'Imana bose tuvuge amen. Abana b'Imana twese tuvuge amen. Abantu bahugurishwa umunezero mwinshi cyane, tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana, ariko nagira ngo ubwa mbere nshimire cyane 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 Imana yemeye kwimusuraho. Imana ishimwe cyane, ushimye Imana yakwemereye kuno munsi tuba turi hano. Bagashima Imana, Imana kandi Imana yakoresheje minisiteri ya Tumenyimana. Imana ibaha umugisha, Imana ibananye kubagira neza, Imana ibananye kubakoresha uburyo bwiza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Igikorwa nk'iki kuvuga ngo cy'ivugabutumwa cy'igikorane, bakoze ibintu bikomeye cyane, amahugurwa y'abakozi b'Imana, ibyo twari kumwe. Hanyuma kuko tugira umwanya mwiza twese hamwe twagira ibiterane, Imana ibaha umugisha. Kandi bakavuga ngo reka dutangure umwaka turi mu mwuka tumeze neza. Mwabishyizeho neza. Yesu ashimwe cyane. Mwayobowe neza, mwahumekewe neza, Imana ibahezagire. Nagira ngo munyemerere kiretse umuntu arwaye intoki, Yesu ashimwe cyane.
Witness w'abarwayi intoki nawe turamusaba gukoresha amaboko ariko nagira ngo munyemerere dukomere Imana amashyi yashoboje mwizere. Amen. N'amashyi Imana ko yemeye gukoresha ababene data. Yesu ashimwe cyane. Imana ibandanye kubagira neza, ukuri Imana ibagure. Turabasengeye ngo kandi twatura ko Imana ibagure. Nagira ngo bwa kabiri shimire. Yesu ashimwe cyane. Yaza kuza mu ijambo ariko nagira shimire cyane ubuyobozi bw'itorero, ubuyobozi cyane abarongozi b'itorero rya Pefa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nabizi ko ministeri yabikoze bamenya kubikora ariko naje kuvuga ubutumwa bw'umunsi mpagaze muri kibanza numvise ijambo ry'Imana n'abashimire. Baba bafise gahunda, twese turabizi matorero tuba dufise gahunda y'itorero, gahunda ikomeza kugira ngo nawe wemerere abantu baze gukorera iwawe uhagaritse porogaramu yawe n'umupasitori. Sinzi ko nanjye mubibemere nifuze n'imbere ejo twavuze maze tuvugisha ukuri. Sinzi ko nanjye nabibemere nkabawe itorero nkahagarika za gahunda zanjye nkayibaha. Sinzi nanjye ndifuza nanjye sinzi ko nabibemere. Abashumba bari hano ibyo mvuze murabyumva cyane kugira ngo ubemerere urabahaye itorero baraje barakora uhagaritse na gahunda zawe. Uyu munsi wa gatandatu abahari umurimo no kuwa gatanu bahagarika za gahunda zabo kugira ngo batwike ikibanza. Turavuze ngo iri torero rya Pefa uyu mwaka tubasabiye umugisha wuzuye utagabanije. Haleluya. Tubasabiye umugisha utagabanije guhera ku pastori aho bakorana, abashumba bose, abaririmbyi, abasenzi, itorero ryose Uwiteka abakeze. Ikindi cyaravuge Imana yarakoze yabahaye iki kibanza ntiyagiha abashobora kuhatwiba ntabyo. Imana yarakoze uha abatanga, iyo abadatanga ikudure buki. Rero Imana yarakoze yahaye abatanga kugira ngo badure. Imana ibamugisha. Nawe ndakwatira kumugisha Imana yakaguha kubera utanga. Nawe kubera w'Imana ntikwibe nyene iguhiga igukwiye kubera utobitanga iguhiga ugikwiye. Ariko niba utanga iguhiga ibyo gutanga usohoka gutanga wamufisire bimwe iyo bintu byaba byigura imbere yawe wo gutanga mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Imana ishimwe cyane kugira ngo sinze kumara umwanya wanjye rero hari intasho z'umudamu yaje yamabwira ngo kubera nkunda kubwiriza ari ruhande yacu ariko kubwishingano n'ibiki ibyakuze. Yesu ashimwe cyane. N'abana bacu nabo bagiye mu murimo muhamagaro wa papa bantumye ngo ndabaramutse. Bari bifuje ko baza muri iki giterane. Yesu ashimwe cyane. Ariko bantumye ngo ndabaramutse. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma uko jewe n'umudamu waje n'abana bantumye ngo tubibe muri iki giterane, bantumye kubiba muri iki giterane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Rero tukivuze ko Imana ishimwe cyane. Abashumba turavugana ariko bantumye ngo biba muri iki giterane. Turumva ariko baravuga bw'Imana. Hanyuma n'umushumba mukuru nawe yakomye Pastor Edu abizi ko ndi hano nawe arambwira ngo usuhuriza abo bantu ariko bavuga bw'Imana. Warabashigikiye Imana bahumugisha Rwanda n'ipambo umurimo w'Imana. Mwese itorero abantu bose baje arambwira ngo ndabaramutse. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana kubera ko umwanya mutoya cyane. Tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana umwanya ni muto ariko turawukoresha. Haleluya. Twifuriza n'umwaka mwiza, umwaka mwiza mu itorero nk'uko amaze kubabwira nkorera mu itorero rya Eglise Vivante akaba ari na jewe nyoye itorero rya Eglise Vivante kandi Mahama. Hanyuma abafisa badufashanya umurimo w'Imana bari hano ndazi ko mubazi. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ikindi nkankorera umurimo mu itorero rya Eglise Vivante i Kigali
itorero rikuru abari ubuyobozi bw'igihugu niho nsanzwe ndi niho nkorera imisi yose ariko umutima wanje uri Mahama barabizi bose Yesu ashimwe cyane iyo bagize icyo bakora za gahunda barazitegura bakanshyiramo iyo zigonganye n'izo ngaha priorite ni ngaha tugiye kwica ku ijambo ry'Imana Imana ihezagire abashumba n'abakozi b'Imana bakorera muri ministeri ya Tumenyimana hari ijambo baduhaye bariko barakoresha muri iyi minsi Yesu ashimwe cyane yuko ari umwaka wo kwemererwamo n'Imana umwaka wo kwemererwamo n'Imana mu itorero rya Eglise Vivante Imana yarabishuriye ijambo rikomeye cyane umushumba atanga ijambo rivuga ngo ni umwaka w'amarembo afunguye nagiye kubitekerezaho Yesu ashimwe cyane umwaka w'amarembo afunguye umwaka uheze wari umwaka wo koroherezwa uyu mwaka w'2023 abantu benshi barabizi wabaye umwaka wari ukomeye cyane kwa mwe abantu benshi baragumiwe ubutunzi amagara amaroswi byari bikumye ariko reka kubwira umwaka w'2023 wawurenganye kuko Imana yamanutse ukorohereza uko byagenze rwose Satani ntiyagutwaye isi ntiyakugize ndakubwiye ngo waroroherejwe mu izina rya Yesu haleluya uyu mwaka ni umwaka w'amarembo afunguye ariko si wo nza kuvuga ariko nababwira igitangaza uburyo umwuka w'Imana ukora baravuga ngo ni umwaka hano turi mu mwaka wo kwemerwa n'Imana iyo amarembo afunguye wemerwa n'Imana ndavuga ngo birakuze haleluya ndavuga ngo biragacize ndavuga ngo abantu rero hari ikintu kigiye gukora haleluya Imana ishimwe ejo navuze ijambo rikomeye cyane rikorera ndavuga ubutumwa rishyiramo n'ubuhanuzi byose birajana maze iminsi amavuta n'ayafise byose birajana Yesu ashimwe cyane haleluya Imana ishimwe cyane ku itariki 23 n'itariki 24 nari hano umwuka w'Imana aragendera mpamvu ijambo rikomeye cyane ndarivuga n'ibindi navuze ndavuga ngo mugiye kubona utwumviza n'ibitangaza byo mutari bwabone ndabyatura haleluya inyuma y'iminsi n'iminsi 3 umwana yaramaze amezi ahumye byaraze arya muri iyo minsi turamusengera pa birakorotse umwana arahumera yarabaye ingungi baranone ahantu hose icyo bamukoza ahantu hose bagiye kubaganga ahantu hose biranga baramutaha umwana w'imyaka 19 yoba yaje ntabwo aje mu gitero haleluya tugiye kwishuri yasubiye ku ishuri yari umwana ari mu kigo byaraza arataha ari hano mu muhanda atabona mama w'uwamoza amubwira ngo umwana w'imyaka 19 yacitse uruyoye abo bari hano mama urashinze intara wamumuheze ariyorora ngo wakoze igisifwe Yesu ibyo niko nababwira si biriko birakorerwa muri Vivante no niko nababwira Imana yamanutse muri aka karere ka Mahama mugiye kubona ibintu mutigeze mubona mugiye kumva inkuru mutigeze mubona haleluya nabwiye Tumenyimana reka mbabwire ikintu kimwe Yesu ashimwe cyane nasubiye iki giterane mwagize ntabwo ari cyane uyu ni umugambi w'Imana wamanutse mu ngingo bwayo mwemushyira mu ngiro mwabaye tiyo gusa ndabashimye ko mumva Imana
dine twari mu nyene mu giterane aravuga ngo umwaka mushasha ntabwo ari umwaka wo kuboregwa, aravuga ngo akabare kamwe tubiri dutatu tune turadufunze itariki 31 ntituzobe dukinguye, itariki 31 tuza kwinjira mu mwaka mushasha. Amasoko yose nta muntu yari yemerewe kudandaza, nyamba mwarabikurikiranye, nta kabare na kamwe. Arongera aravuga ngo hari abakobwa benshi bari bagiye Kigali barosa amatike baje gukozwa ibintu by'ubusambanyi, aravuga ngo amatike yose ndayahagaritse bagiye gusambana. Twararose abakobwa bashika nka 3 baratubwira ati byaducanganiye ko turabura, nuko Imana bahetsege. ariko kuko tabizi ukazumbi yesashiri mukwiye kwitegura itange sawa sawa mwitegure. Haleluya. Yesashiri iyo muvyaye yakuvyaye arabizi ko sinzi bisobone arategura akagura impuzu z'umwana ahantu nyene ujazamure nagere babwiye kumva ibitangaza Imana igiye gukora mugitange sawa sawa. Mahama Yesu ashimwe cyane. Hano tubaribisi tuko turakora umurimo w'Imana, turasenga Imana. Haleluya. Niko nababwiriye Imana hagaze kwikora iyo ndibaza, hanyuma ubwo Imana wenyine turavuga umwuka w'Imana atugende ariko ati nibyo jewe nta kibazo, ahubwo Imana iraduha imiyobozi igenda mu weha wenyine turabikora. Tumaze kubikora umwuka w'Imana kugiye tumaze kubikora, ariko nshaka kubwira abana b'abantu Yesu ashimwe cyane. Ariko maze kumbwira ngo duhurire mwese muramuzi rifurebe Yesu ashimwe cyane. Ariko cyangwa umwana w'umuntu cyangwa rifani cyambaza abantu mbega mu muzigo ngo ni cyembaza kuko n'umuntu mu muzigo abaza abantu kugira ngo batari bapendere yo kuyu mugabo batari bapendere yo ki cyambaza abandi bantu, hanyuma no bisa bitunze avuga ngo birabana. Yesu ashimwe. Haleluya. Nawe no mwumvisha Imana ishimwe cyane. Umugatungo w'ukwise ariko twabwira ikintu kimwe cyose kumureka niki inde umuntu iyo toye umuntu abasaba ariko wageze
Imana icyaha Imana